ni amakuru mu by'ukuri ubona ko ari gukomeza kuba yagarukwaho mu bitangazamakuru n'ubundi ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Mu by'ukuri ni amakuru ubona ko abantu benshi bari gucika ururondogoro bitewe n'iyi couple mw'abantu. Abantu bacitse icyo bita ururondogoro, abantu benshi bari kuvuga bati mwokabyara mu bitekerezo hehe na hehe, benshi bavuga ibintu byinshi bijye bitandukanye, ari byo ngiye kuza kuba nakugezaho muri iyi nkuru, ibintu bitangaje cyane. Ariko kandi nibande ngo na yahe makuru navuga ko ari mabi kuri aba bantu, cyane cyane uyu mukobwa wo benshi bari kuvuga bati wa mukobwa we. Aha, nguko niko abantu nyine bari kuvuga bata bati wa mukobwa we. Ngaho mbere yuko nkugezaho iyi nkuru navuga ko iri gukomeza kuvugisha abantu benshi, ese uyu ni umugabo ki, ese mu by'ukuri n'icyo akora, ese mu by'ukuri byagenze gute kugira ngo donc urabona ngira ngo wabonye kuri screen yawe ni umugabo ubona ko mu by'ukuri benshi bari kuvuga bati uyu mukobwa no mbese akabaye nk'umwuzukuru wiwe, ese byagenze gutura urukundo cyangwa si yikupure like kuvugisha abantu benshi cyane, ni ibintu byatangiye gute? Reka rero mbanze nkunandikire wo kabyara we ubanze urebe munsi iyi video, hanyuma wikandire kuri ayo magambo atukura yanditsweho ngo subscribe, hanyuma numara kuyakandaho ukande niryo zogera iri ku ruhande kugira ngo nitujye dushyiraho inkuru wowe ujye uba mu ba mbere bagenda bazikurikira gatanu kuri gatanu. Urabizi neza cyane ko nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV, hanyuma njyewe nguhaye ikaze muri iyi nkuru. Ni couple nkuko nabikubwiye muri intro, ni couple yavugishije abantu ku mbuga nkoranyambaga, benshi batanga ibitekerezo bigiye bitandukanye bati ibi bintu bikunze kubaho gakeya. Bamwe bati uyu mukobwa yaciye nk'amabere, bati se bati ibi bintu bati ntabwo ibi bintu bibaho, bati no. Abantu benshi bakagenda bavugishwa ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, hari abantu bagize ngo uyu mukobwa wenda ni nk'uw'i Bugande, ni nk'uw'i Burundi, ni like ni nko muri Tanzania, muri za Ghana, muri za South Africa wenda cyangwa se za Sudani y'Epfo ni yaruguru gutyo na za Nigeria, ariko uyu mukobwa ni umunyarwanda yiswe izina n'ababyeyi yitwa Uwamahoro Claudine, kugira ngo byumve ko iri zina ari umunyarwanda, yitwa Uwamahoro Claudine. Hanyuma ni mu gihe uyu mugabo aba mu Bwongereza, ikintu kiyongereye yanabaye ministri mu Bwongereza, ni umugabo usanzwe nguba i Londres. Hanyuma amazina ye yitwa Simon Zank Duck, aya niyo mazina yurihura reba kuri iyo screen yawe. Nagiye mbona mbona mu bihe bijye bitandukanye uyu mugabo ubwo yazaga mu by'ukuri muri Kigali aje kureba umukunzi we, yagiye like n'umugabo ubona ko asa nk'ukurikirwa, ubona ko agenda agaragaza niba yari ya gafi, akavuga ati rwose ati Rwanda ati Kigali Kigali kabisa beautiful city Rwanda, nyine ukabona ko mu by'ukuri yahajije igisabo nyine na bintu byo kwatera ibuye ugomba kuvuga uti bimeze gutya, kandi koko niko biba binari. Hanyuma yabona kanu donc agafoto keza kaba yagafotora agahuza n'umukunzi we by'umwihariko, bajya hano gusenga agafotora agahuza, hanyuma kereka abantu ati musure u Rwanda, musure Kigali ni nziza, ati nagiriye ibihe byiza, ati twanyweye agakawa keza, ati n'agacyayi rwose, ibiryo byari neza cyane, ati Rwanda ni food are perfect are excellent. Donc ukabona ko ari umugabo ugenda utaka u Rwanda. Ni umugabo bivugwa ko aba bombi bakimenyana yaje mu Rwanda ngo mu kwezi kwa gatatu muri uyu mwaka w'ibihumbi 2022. Hanyuma ni umugabo w'umucuruzi, nimvuga ngo byahamye, ni umugabo w'umucuruzi, ariko nabonye hari ibiganiro bye byinshi nabonye yagiye akora byerekeranye n'ubucuruzi,
donc uko abantu bakwiteje imbere ibintu nk'ibyo ngibyo uko yiteje imbere like ni umugabo w'umuhanga cyane. Hanyuma ngo yaje mu Rwanda mu kwa gatatu, urumva niba ari umucuruzi, urumva nyine ni muri ya gahunda yo kwagura ubucuruzi bwiwe bukavyo hirya, hanyuma agacururiza no mu Rwanda donc Afrika muri rusange kugira ngo yagure ibyo bucuruzi bwe. Yaje kuza kuba yahura n'uyu mukobwa Claudine w'amahoro, arangije aravuga ati uyu mwana hanyuma ntamwinjiriye, hanyuma ngo nterete ntago byakunda, aramwinjirira biza kuza kuba byanacamo. Arangije yisubirirayo, bakajya ngo bagenda bavugana gake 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 gake. Hanyuma mu kwezi kwa gatanu, ngira ngo murabyibuka ubwo habaga cogamo, ubwo cogamo yabaga rwose, uyu mugabo yaragitabiriye. Hanyuma mu kuyitabira ngo icyo giye noneho nibwo urukundo rwagize gutya, noneho rusa nk'ururenze imipaka, abantu bakomeza kuvugana noneho batangira no gukundana ku buryo ngo banavuganaga nka gatanu cyangwa kangahe. Donc uyu mugabo kwihangana byamunaniye, ariko ngo nyine urabona ukuntu ikuntu abantu benshi bari kuvuga batafite imyaka myinshi. Ibi ntabwo ari ibintu, ni ibintu biri ku mbuga nkoranyambaga, atafite imyaka myinshi, atafite imyaka myinshi, ati uyu mukobwa mbese bimeze gute. Hanyuma icyo gihe bitangira kuba byarenga imipaka. Yageze mu Rwanda ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa cumi, aza yitwaje ikintu bita impeta. Utabibona hara uri kubona ngo kumbuga nkoranyambaga ngo ni urukundo, si urukundo gusa, ahubwo uyu mugabo cyangwa se uyu musaza yaje yitwaje impeta. Aravuga ati Claudine ati mukunzi nakunze, ngomba kumutwara i Londres, ngomba kumujyana mu Bwongereza ubundi tukagenda tukibana kuko namukunze. Hanyuma arangije agira gutya amwambika impeta. Ubwo yageze mu Rwanda ubundi ku itariki 28, hanyuma bigwa ko kuya 30 nibwo yamwambitse impeta. Ngira ngo nabonye yagiye aposting ibihe byiza yagiye agira navuga ko kuri uyu wa 30, ngira ngo abicishije ku mbuga nkoranyambaga ziwe, yabanje gusengera muri Kigali English Church, ni rusengero ruherereye Kibagabaga. Hanyuma arangije ahita donc ajyana n'umukunzi w'ubwo gahunda y'umunsi amwambika impeta. Barangije bahise bajya muri night club, ubwo nyine ubwo kugira gute kubyina kwishimisha like nyine baserebura nyine nk'abantu bakundana. Abantu benshi bakavuga bati bati burya mwami nkabanje no kujya gusenga kugira ngo ngakwambike impeta ibintu bimeze neza. Ibintu rero ukabona ko mu by'ukuri ibintu ari uburyohe cyane, ukabona ko mu by'ukuri ni ibintu ubona ko biri gukomeza kuba byagarukwaho cyane. Ngira ngo yanditse amagambo akomesha nubwo yamaraga kuba yamwambika impeta, yaragize ati I'm very pleased to say that Claudine and I got engaged this weekend. Ati ndagira ngo mbabwire ko ati cyangwa se nshimishijwe no kubabwira ko Claudine nanjye kuri ubu ngubu twambikanye impeta, bagirana ibihe byiza, barasangira like na mukanya. Nibwo nabonye yagize gutya, ashyiraho n'ubundi bihe byiza yagize hashize like 3 hours, aho yagize dinner at literally one of the best restaurants in the world and it's in Kigali, Rwanda. Meza Marunga is incredible and it was a such pleasure to meet Marunga Devel. Ngira ngo iyi ni restaurant navuga ko iri hano mu Rwanda, aho yagize ati rwose nagiriye ibihe byiza ati muri iyi restaurant. Ibintu bibabaje cyane donc ubona ko biri kugarukwaho, hari amakuru asa nkaho donc nubundi ari ku mbuga nkoranyambaga kuri iyi mihanda, ariko kandi nongere nkubwire nubwo ari ibintu biri ku mbuga nkoranyambaga hari ijya amakuru aba ariyo cyangwa se atariyo. Hari abari kuvuga ko uyu mugabo atari uyu mukobwa yaba afite gusa, yaba afite abuzukuru, afite abana babyaye donc afite abuzukuru kugira ngo byumve. Ikindi bikavugwa ko ashobora kuba afite abandi bagore,
ni ibintu biri ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Benshi bagayinkwenena uyu mukobwa bati bata amafaranga n'undi azarikora. Ni ibintu biri kuvuga ku mbuga nkoranyambaga mwokabyaramwe n'ibitekerezo nabibasomera ntabagari ibitekerezo byanjye mwokabyaramwe. Ni ibintu biri ku mbuga nkoranyambaga kuko ni urukundo navuga ko abantu benshi batangariye rwakangaranije imbuga nkoranyambaga ku buryo donc amafoto ari kugenda ahererekanwa ku ma WhatsApp ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye bayapostinga aho bari kuvuga bati dore umukobwa udasenga bayari ati birangiye abonye donc umuntu ukuze kandi ufite amafaranga nyine ibintu nk'ibyo ngibyo ngira ngo murabyumva nyine iyo umuntu avuze ngo yashyingiranywe n'umuntu ukuze wenda w'umuzungu hagiye bakeka ngo nyine ngo burango biri hafi ko agenda ngo agasigarana imitungo ibintu nk'ibyo ngibyo ngira ngo ni ibintu bisanzwe bizwi muri sosiyete. Ni umukobwa rero uri kwibasirwa kuri ubu buryo ku buryo donc bari kugenda bamuseka bati eyi bati ibintu ntabwo bibaho ati nta muntu wapfa gushyingiranwa n'umusaza nyine ungana gutya nta bintu mukurikiyeho cyangwa se udashaka visa ibintu nk'ibyo ngibyo ngira ngo ibitekerezo ni byinshi cyane kugira ngo utagira ngo ndimo ndanakujya usibye ko hano bari kuvuga bati urukundo rujyaho rushatse ati Claudine mumureke yisanzure akunda uwo umutima wakunze n'uyu musaza mukunde kubera ko nyine urukundo rujyaho rushatse. Ibitekerezo nk'ibyo ngibyo birahari n'ubundi ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Like it's negative and positive comments. Like congratulations to them. Yitwa Moza Antoinette ati congratulations to them. Witeka zabubakire ati bashiki bacu egare mane. Ibi bintu n'abantu bari kugira like negative bari kubihuza n'amafaranga batu bategereje gusigarana imitungo ati nta kindi yamukunde ati ntago biba ati ngaba abakobwa dufite ati dufite ati kabisa manes bira dan love undi yitwa kalanganwa hasani ati umusore aracyari manzi ati aracyari umusore turabibona aseka cyane ati umwuzukuru ndetse na sanati iri noti dossier yubuwe mukobwa ndati uwo dufite abuzukuru bingana ati afite abuzukuru bangana na Claudine turabana ndamuzi ngaha mu Bwongereza ati byiza cyane umugisha kuri Imana izabubakira atari kuba ngo bakobwa bikigiye babaye gute ati ndebera nk'uwo musaza kweri ati no kuri ibi bintu birababaje cyane ati kandi azi ngo yamukunze kandi bukina ashaka turakira tuyu mugabo aracyari uruhinja ati haha uyu se ko ndeba ari umwuzukuru we kandi abona baramarana imyaka ingahe ariko abakobwa n'abana beza kwera ati umugore wa kangahe rero n'umusore ati ariko narumiwe ati uyu mugabo ati ndamuzi afite abandi bagore ati n'abana bakuru basumba uyu mukobwa ngira ngo ni ibitekerezo byinshi cyane mw'abantu mwe benshi bari kuvuga byinshi ngira ngo wenda nk'ibitekerezo bikeya usomeye biri kugenda bitangwa ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye hari utwo ushobore kwishunguriramo bitewe n'inkuru nakugejeje. Ngayo nguko nibyo by'uyu mugabo ndetse n'uyu mukobwa Simon Dankzo ndetse na Claudine wa mahoro ni couple ubona ko mu byukuri iri kukomeza kuba yagaruka gucane ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye benshi batanga ibitekerezo byinshi cyane uze kuza kutwandikira ese mu byukuri wowe wowe ibi bintu wabisize comment gutya ngize gutya ndaseka cyane ayo mbonye mbona ndasize kandi nariho ndangiza kabisa reka ndangiriza ahangaha mu by'ukuri nabuze kutwandikira igitekerezo ese mu by'ukuri wowe iyi couple wayibonye ute ese urabona bimeze gute like igitekerezo cyawe reka dukomeze rero tubane mu zindi nkuru.